ariko ngo ngira ibibazo ba bandi bose baragenda ahubwo bahita baba abanyamakuru batangira kuba aribo bantangariza amakuru urabizi we barakagira imana yaramuhannye urugero ngo nigeze kugera ku rwego imana impana noneho imana impanye impanira mu mugore wanjye ngewe yari ari imana irampanira mu mugore wanjye ngewe yari tubyara umwana wanjye wa mbere aba arapfuye amaze iminota ine ku isi tubyaye uwa kabiri aba arapfuye amaze ukwezi n'iminsi itandatu mpagaze ku ruhimbi nundi mumbwiriza ubutumwa bwiza yewe data we ibintu biranga biba kandari umugore ajya mu muhanda akuramo imyenda nagize amahirwe kubona umushumba wanjye wakoze kuza mushumba icyo mvuga arabizi umugore aramuzi intwaro ya nyuma ni ukwihangana dore impamvu mutinze aha hano hantu muri karuvati ni ukwihangana igihe kirageze ngo muve mu buhungiro mutaye igihe cyo cyageze mutahe kuko ubiteka byo aba yarangije kubyanzura muraje mwitahire mugende muve mu nkambi yesi ashima bose baran bose bangorera ibidakorwa inshuti zishyiraho inshuti imwe nibwiye ngo ndasigaranye tujyane indera gusura umugore wanjye indera karayesi baganga ba karayesi ba pita niba hari abari hano bazakombera abagabo tugeze i karayesi usanga umugore wange yarwana kuri mawashi nta bintu byinshi havutura kubitira hejuru nta mikino kandi yari umurokore usenga uririmba imisi rakicwa n'inzara ntakibi na haba na tujyanye n'abitwa inshuti ku musura turamusura bamurebye ukuntu ntacyo yambaye ubusa tekereza kuba ufite telefone irimo abantu magana atanu bakagusohora mu nzu ubwo ufite inshuti telefone irimo abantu magana atanu ucata n'abantu mirongo itatu ku munsi porofayiro yawe irebwa n'abantu ijana na mirongo itanu abakeya ariko ukaba urimo utaka ngo wabuze amafaranga y'inzu ubwo ufite inshuti cyangwa ufite abakunyagahugu nyuma yo guhomba nyuma yo kwangwa n'uwo washatse nyuma yo gutinda kubyara nyuma yo kubabyara bagapfa nyuma yo kubura akazi warize nyuma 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 y'uko ukuntu umeze intwaro ya nyuma si amayinite muri telefone intwaro ya nyuma si bando za interineti intwaro ya nyuma si isaha ujya kunywa icyayi ngo wumve kugarura ubwonko buzima intwaro ya nyuma si isaha n'amasaje intwaro ya nyuma ni ukwihangana umuntu wese udashoboye kwihangana ubuzima buri imbere ntabwo buzashoboka ariko uvuga ngo bibiri yayavuze yaravuze ngo ubwo tuzwi no mu ijuru bibiriya ni uko ivuga iravuga ngo abakunda imana nibo bamenywa nayo nitwihangana tugakunda imana nta gihe na kimwe kizatunamura ahubwo tuzajya tubitambukamo twemye dutunguke imana yagennye tuvuga ngo witegeko yakoze bikomeye natwe turishimye. yobu yari afite inshuti zabanye nawe mu bihe byiza ariko ibihe bibi bije arazibura inshuti nshuti niyo mubana mu buzima bwiza mukabana no mu buzima bubi abantu mubana kuko muhuriye mu bukwe kuko umeze gutya kuko hari utwo ukora ni abo ngabo ariko nyuma tudahari ndagira ngo mbwire ngo intsinzi iya mbere ifitwe na kirisito nimureke kirisito tumugire uwa mbere ibindi byose azabisohoza izina ry'imana rishimwe uwitwa birudadi birudadi ari mu gice cya munani niwe wamubwiye amagambo agenda akagera mu gice cya cumi na kane uzahereza he kwifata utyo wigira umuntu w'umukiranutsi wigira ngo uba muri hosho bati mu ngururamirano ahimbaza uzagezeho kwigira za mashumba na za mapasitori ntubone aho ubuzima bandi bubageza wahagurutse tukajya gushakisha ariko nkwibutse ko ari ubifite mu kiganza iyo igipfumba tuyihereza abantu n'iyo igifunze biranga uwacu uwabishobanukiwe uravuga ngo yimana amazi agakama yayatanga kubika isi nuko bibiri bivuga eri faza yobu aramutuka aramutuka yoba agera ku rwego acanganyikirwa aramutuka aramumanuka agera ku rwego rw'igice cya cyenda amwita indyarya yoba aramubwira ati wowe ndi indyarya ntabwo umunyabya ariko sinabi ndyarya aramutuka amugeza mu gice cy'icumi aramuzamuka amugeza mu gice cya cumi na kimwe uyu nizo faru nawe aragaruka igice cya cumi na kabiri yobu ahinyura amagambo y'inshuti ze nigeze kugira inshuti akangari nyinshi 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 tekereza aho nagize inshuti najya njya kurya muri resitora naba nicaye najya kwishyura kuri gushya bakambwira ngo reho ya ntigute ati hari umuntu wakwishyuriye tekereza urwo rwego bityo bigere aho ngaho bashyitsi bo muri naza baba bo muri karivari basangwa ba karivari nta muntu muzima wambara ubusa ubusa bwambarwa n'abasazi mu ntege amatwi nta muntu babyeyi bakobwa nta muntu muzima wambara ubusa ubusa bwambarwa n'abasazi umugore wanjye yambara ubusa ari umubyeyi mwiza reba umuntu naguciyeho nkamushake urumva atari mwiza kukuruta mwiza birebe nawe umuntu na wowe naguciyeho ndamushaka urumva yoroshye arasa ngeze karahese nsanga arimo arabyina ko na dase kiri nzenza kiri wa yaye baramunzanira ngo azansuhuze ntarurime rumeze gutya nkurikije umuntu kwihangana nzanye ijambo muri karuvari ryitwa kwihangana umuntu udafite kwihangana asigaye yanditse ajye gushinga iryo dini amazu akodeshwa ariho uzavugana n'inzego z'umutekano nimba kwihangana ntabyo ushoboye usohoke hano ujya gushinga iryawe dini amazu akodeshwa arahari uzavugana n'inzego z'umutekano intwaro ya nyuma bacumba mu dushumbye nimuta twihanganira twashyushye mu mutwe ntabwo tukiri inama ntabwo bikiri byo twarashyushye turi kugenda tuvamo n'izindi nyamaswa zitari inama imbuto twihanganiro ni muzadushobora birabasaba ko twihangani ariko namwe natwe birasaba kubihangani ko abashumba biyi iminsi nabo bafite inkoni ivu turi kavunigufa irakazi ibaze gushaka amata mu mpeshyi mu ntama babikaze kandi zikamanwayo zitahanye amatwi mbaganirira aya magambo bamunzaniye usanga yari yaranyibagiwe yari mbona nkubona ambona nambaye ishati y'umweru kuki imwana asabye kubaha ubuhamya ubundi ubumamo nshaka bige nanjye birangora kubera iki umwana yisabye ubundi mushumba butaha ntuzongere rwose jya mbabarira kwihangana nimba ntabwo hari ibintu byose birangirika birangirika babyeyi nimba kwihangana ntabwo uhari ni ngo zanyu ujya mu muhanda bagabo nimba kwihangana ntabwo uhari uburenganzira bw'abagore burabakoraho ni mu ihangane mu bato ni mu ubukene buri mu muryango ntibitabe ibyo murajya gushaka igisubizo birangire mugihe mageragere kwihangana kwihangana araza ndamuramutsa arangije ahita ambwira wumve ndi umugabo we arambwira ngo ariko muganga ngu imbere nta ntaso ufite ngo ujye nabaye umuganga unyireza imbere na sheri wanjye nabuze ngo ariko azaza we ngo ni umukozi w'imana amamirizwa n'umusaza ishahasi ati ni umukozi w'imana azaza ntacyo twapfuye tuzongera tubane ati mva mu maso aba arirutse ansizaho nyumvire icyo gikomere ariko mpita nibuka ijambo rimwe nasezeranye mvuga ngo nzamwihangane arwaye cyangwa ari muzima navuganire nze mwihanganire tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa yesaje ibi muri bo muvuga ngo ngo izabananiye zari zabananira se maze zabananiraga ibiciro bikiri hasi buretse urebe noneho heee hamagawe mubure kwihangana ni akazi ka mubure kwihangana ukunda imana niwo umenwa nayo ufite aho udafite turamo ubuzima turebe ko twarangiza iki kibaya ko shitani arashaka kucyiciramo abantu dora aho uturi ni ho shitanu ashaka kwicira abantu abereka ko ibintu byose byanze ugahita avuga ati bigenze gutya yarangiza kukubona neza akagukubita ubuhira akakwica ukabura epfo ukabura na ruguru twihangane tuzagerayo yose ashimwe cyane umugore aragenda nanjye mpita mpura n'inshuti imeze nkaherifazi yahabara imabwiriza nka kandi ubundi kirazira gutanga urugero ubwo ibintu bibi kuri nyirabyo akiriho kavuga ati ntabwo mujya mwumva ko imana ivuga ngo izahana abantu abantu bati ati “ hari umuvugabutumwe amwe mutazi atariko imana yaramuhanye uyu mugore we ni igisazi ubwo ngo ningiyeho imana yahaye amakuru ute ko ntayo nitangiye ubu dufite abantu bashinzwe gutanga amakuru y'abantu ariko reka ukuri ibyo bintu wigize ejo nawe babikugira wababara niba ntacyo umwayo w'insonga nduguyamba ariko ndihangana ndavugana nsi ihangana twasezeranye gutandukanywa n'urupfu cyangwa yesaje ndihangana ngo hari utuntu ntavuze kubera impamvu z'abana batoya nabonye ndihangana imyaka ine mushumba wange wanyubaraga ngo uriya umushumba wanyunguyu mu mubazi twajyaga tubisikana nirirwa ni ingemwe kwa muganga muri uyu muhanda nirirwa karayesi inkweto zirapfumuka nkajya ntungwa n'amazi ku iriba riri ahantu hafi y'uko hajyiye bapompa gutya niho ntago naho nankwaga amazi none mwantereke yafunze ngo y'inyange shimwa shimwa mana yacu hirya yawe na yindi mana imana iramfashe mana rero aho rero mwumviye ijambo ryitwa ngo umuntu yagiye kwirukanka na shitan kuri sitade rejonali wa mugabo wirukankanye shitani nyamirambo ni ngewe niwe ngewe wagiye nyamirambo mushumba yababwiye ngo umuntu udasoma ijambo ry'imana arapfa kunde ko n'ubuntu uri twishyuza ibindi byose bucya bongeza ijambo ry'imana riracyari ubuntu muri murisomera ubuntu rirari nibuka ko bibiri ivuga ngo ugushikamishijeho umutima uzamurinda nibuka ko bibiri ivuga ngo abanesheje bitwa abihanganye babita abanyamahirwe nibuka ko bibiriye ivuga ngo kwizera niko kwatumye imana ikura ibishoboka mu bidashoboka nibuka ko bibiriye ivuga ngo imana yafashe ijuru ifata n'isi iravuga ngo ntihabeho umucyo ubaho ndavuga ntingiye kwizerera mu ijambo ry'imana nsenge igisubizo cya nyuma ndagihabwa n'imana ndirukanka ndjya kuri sitade regenari ndapfukama ndabara ntuwite tubanze tuvugane urumugabo nka bundi dore iyi ni sitade y'imikino royo siporo iyo yahakiniye n'indikipi igatsinda itwara amanota atatu cyangwa igikombe ntihange ndabona ari agakinisho k'abadayimoni ntiduha umwanya nge nabo twiruke nimba nsiga unyirize umugore niba nsiga umureke kuko narangije kumaramaza kandi turi kumwe ndatsinda ndabizi ko nawe udatsindwa ntindagira ngo duhagurukane mba ndabaze ntirimwe mba ndiko saa tayenti kabiri mba ndiko saa tayenti gatatu nirukangira mu ijambo rivuga ngo wabereye isi rahera amagare n'amafaraje uriya igitaro uriya igitangaza uwukwizera ntaho yaba yaravuye azongera abeho ndakwizeye witwa imana ndakwizeye ushobora byose ndakwizeye uri imbaraga zanjye ndakwizeye uri ubuhungiro bwange Kristo. indiruka amasaha hane n'iminota mirongo itanu ngaruka regiyonari ndyamyuma amazi ashizemo numva sauti ya mungu mama <laughs> <Yeah! laughs> numva ijwi rirame bimfashe mu bitugu <laughs> nkuko wafatira umuntu inyuma mu bitugu <laughs> rirambwira ngo pascali pascali ojuru du imanizi gifaransa mama niba wa twese we hehe numvijwe rirambwira ngo uyu munsi icyo ukoze icyo kinguye ku ntebe yanjye mu mwijuru nduwiteka ngukirije umugore itahire kuva ubwo kugeza ubu umugore wanjye arakira ubu ni muzima turabana turi kumwe mu rugo nyuma ya gakomeye nyuma y'imyaka hafi itanu y'uruzerero uyu munsi wa none turi kumwe mu rugo twarongeye tubyara abana shitani nanjye hari igihe mureba hari ukuntu nyabwo yari yarambwiye ukuntu wirukana ipusi mu gitondo ngo itagutera umwaka yee nyabwo yari umuhanga yarambwete umwana wati nuhura na nyirahuku mu gitondo aha tujya ubibwira ati isuka n'agatebo nyiraho nange urabona igihe ni ikose ataranga ajya mbwirashya n'agatebo dayimoni we ni isuka n'agatebo ni isuka n'agatebo witeka n'insinzi yabera witeka ni igihome kirekire witeka ni ingabo iducingira hahirwa abamuhungiraho kuko batazakorwa n'isoni imana nihabwe icyubahiro yo burera bakomeza bamubwira bamubwira iki gice cya cumi na gatatu baramubwira amagambo ageze mu gice cya cumi na kane nawe yarangije guca yumva ameze neza ahita mubwira ati ariko mwacecetse kumbuna mwanyibasiye nk'ababyarwa na dendo mubyarwa n'abagore cyangwa mugira ba nyoko abandi batatu urabagira yo kumbe umuntu wabyawe n'umugore ntaho yahise abasubiriza ya magambo aramu igihe gitoya mwinyibasira kandi iminsi iyimera nk'igicu gihita ejo bizatungana mwimerera mucyo iyeraniyo yankomerekeje kandi izanyomora mureke kumfata nk'umuntu udafite ubwenge iyamamagaye niyo kwizerwa mwifata nk'umuntu wishe ibintu niyo yankomerekeje kandi ni nayo izanyomora hanyuma rero ageze kuri wa murongo twasomye wa karindwi amaze kumva ameze neza nawe aregama aramubwira ati we mbiya erega iyi giti gitemwe halleluya iyo giti gitemwe kirongera kigashibuka kikagira amashami nka ya mbere nubwo umuzi wacu usazira mu butaka ndabibutsa ko umuzi wacu ni kirisito ubwo twagumanye na yesu ibyago n'amakuba n'ibize ntacyo bitwaye ariko ubwo twatewe mu rugo rw'imana tuzashishira mu bikari by'imana yacu ubwo twatewe mu rugo rw'imana tuzacira ubuzima bw'imana ubwo twatewe muri kirisito ibiteye ubwoba biriho ariko bizadusiga uko bidusanze hariho ebyiri hariho hari ibyiringiro hari ibyiringiro mwitakaza icyizere mw'abana mwe bagaba bagenzi banjye mwitakaze icyizere ishobora byose ifite byose mu kiganza ibasha gukora cyane buri uti ibyo tuyisaba hehe nigeze ntigeze kubaho imbwa nshyirana buraga wari umuriza cyo naburaga wari umuriza Nabonye umuvandimwe wanjye hano mbawo mu buzima bubi budafite ishusho y'ubuzima ariko bandangiye ngo kirisita ashobora byose ndamwizera umuhanuzi aturuka nk'iri mpfukamye hano ndimo nakira yesu araza arambwira ngo mvuke uwiteka avuze aravuze ngo ubwo umwemeye azaguhindurira ubuzima azakugeza aho utashobora kwigeza azakwitaho azaguhindura uwo kwifuzwa mu isi none dore mwese n'ingemwe muri kureba kwihangana ejo bundi mbona imana irabishohoje byose byose n'inyiza umubabaro we ububwa njyewe nigeze gutera umwaka umucyari wacu njyewe nigeze gushingirira wandeba mu gitondo ngo ntucuruze twahura n'abantu bakiruka ngo tudahura nk'abavugisha nagiye ahantu mu cyaro ni njyewe wari ushinzwe kuvomera ibigage by'abaturage no gucukura ifuku mu butaka abantu bakora mu kigo cya minisiteri y'ubuhinzi n'ubworozi muzababwire zabubwire ba membe nabafashije kongera inyongeramusaruro kuko hari ubusimba nakuye mu butaka mu ba membe nanjye ntawe nta bundi buzima bandugu hanyuma ntisogongeye ikigage cy'umuturage mu gitondo cya cyafatanye gifatanye rero yanga kubyihanganira avuze induru ku musozi aravuga ngo yambwa y'urutwe mwitaba kwa vere diana niyo yasohokereye ikigage mu mwirinde atera umwaka uwo tugiye guhura uwo duhuye agiye guhinga yakwitema ati nenge twahuze inkuruze iramamara ko nshingirira wanywa ariko ngeze kwa yesi arambwira ngo nzaguha umuhesha w'umugisha uzaba umuhehesha w'umugisha ibyiringiro ni mwongere mugire ibyiringiro kuko biba yavuze ngo haracyari ibyiringiro haracyari icyizere natwe turacyafite icyizere ubwo yesi atapfuye natwe turi bazima imana nihabwe icyubahiro imana nihabwe icyubahiro shimira abantu mwese mwafatikanyije nanjye mu mubabaro wanjye muhumure ejo bundi hari umuntu wanzaniye indabo arambwira ati reka nze guhe ukiriho ibintu byo kuzazikuzanira wapfuye sinabivamo abarazi nkubise ndishima ndanezerwa mwahaye abantu ibintu byabo bakibibona ibintu byo kuzajya muzana indabo uri uko tutazimuha abantu indabo zabo kuzumva nonankazibonu ubu biraryoshye amakaro muzanshirirakumva nimuyareke muyamu nyanyerereho ndimo noga nongera nigire nya hariya mushaka muzahihorera ibintu by'abantu ibintu by'umushuti bimuhe hakiri kare niba ari irindazi rimugurire hakiri kare niba ari capati y'imuhe nka furendi niba ari bombo yo ku gatu y'imuhe niba niba akantu wumva waha inshuti ikayihe byo kuzavuga nicyo gihe ntibizakubuze gutabara ariko waramunejeje agihumeka twasomye muri muri za buri havuze ngo reka nongere asoma umwumvuko hatubwiye hatubwiye ngo imana ni ubuhungiro bwacu imana ni yo buhungiro bwacu ni imbaraga zacu ni umufasha utabura ntabwo imana ibura kuboneka mu byago no mu makuba bana bato imana ni ubuhungiro babyenye tungana abanduta bacumba bancumbye imana ni ubuhungiro ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba ni umuhamya wo kubihamya ntiriwe nsoma mabibiriya abenshi muri hano tuziranye muri abahamya bo kubihamya tutiriwe dusoma bibiriya ko imana ari ubuhungiro bwa barakagira ni umufasha utabura kuboneka kwa barakagira ni ibyiringiro bitadukoze isoni imana ni ikomerwamashya imana ni ikomerwamashya imana ni ubuhungiro bwacu kwihangana birakenewe mu bato ubuze abana agasuzuguro gato hararara nsuzugure umwemba igikuru ni uko wa ikibi ni uko wansuzugura tukanatahana ubu imyaka mirongo itatu ni ingahe maze nihanganye kuko ihanganira kuva saa moya kugera saa kumi n'imwe ibi byananira ko nzakwihanganira unsuzugure umwembe umuntu uzi gusuzugura nshaka amakazi ubizi ariko gusuzwa maze agasuzuguro gatunze abantu niba udakeneye gusuzugurwa shinga ibyawe ariko niba ugikorera abandi itegure no gusuzugurwa ariko wihangane ku muntu washinze ibyo nawe akeneye gutera imbere mwiza n’imikino mu kazi ke rero ibyo ntabwo yabivamo gasuzuguro twihangane aleluya mibiriya yavuze ngo haracariye ibyiringiro umuroko rutazashobora kwihangana niho kwiyahura biva niho muzumva ngo furendi wanjye yanyanze ngo ngiye kwiyahura kugira ngo abahungu bashize mu isi niho uzumva ngo byagenze gutya na gutya umuntu utihanganye ni wiba kuko yumva nyine nta kindi yakora ibi mwumva ngo ni ubusambanyi bukabije nta handi buva burava kutihanganira mu buzima abantu barimo kavuga ati ariko ndinda kuburara nanjye mpare wakwitanga kwejo nzihano ni aho ngaho biva iyo umuntu atihanganye n'amakosa aba menshi ariko iyo wihanganye atsinda amen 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 nzi umugabo w'inshuti yanjye yarakennye bihagije hari igihe ukeneye wanagenda ukabyumva arakena umunsi umwangisha inama arambwira ati barakajya ati ndakenye n'urugo rurananiye ndababwira ntareka umugore wawe yemerewe ukeneye bwawe atarabwemera none uragira ngo ati “ atinge guhunga urugo ngende ndababwira rero ntabwo ikisubizo ari uguhunga urugo ahubwo hari ahantu numva barimo bubaka hashyashya reka twimukireyo tujye tubumba amatafari batwishyure hanyuma dutahe muri wikendi natwe nk'abantu bavuye ku kazi hatiko nta mbaraga mfite ntituzajya tugenda dupatane dushyiraho abakozi hanyuma turya makeya ati turagenda dupatane amatafari senkani rukarakara rimwe mirongo itanu hanyuma uyitubumbira akayitubumbira kuri mirongo itatu tukishyuza mirongo itanu tugatwara makumyabiri kubera dufite intege nkeya hanyuma ku wa gatandatu tugataha twagera hafi y'isoko nk'ubwirinikaduhahe tugatahana utuntu muri amverope tukababwira ati ''tuvuye guhaha abasheri bacu hati dore twari twaratembereye naho ntibazimire uho dufite kugenda imana icakanze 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 icakanzeo none nibo dusigaye dutuma guhaha natwe tukaza mu murimo w'imana kubera kwihangana kwihangana ngira umuntu ukwegere ngo ihangano uzabigeraho bagirango ngo nsenge amasaha nayo yo ntabahagaze kwihangana narihanganye ndapfusha ndapfuje mpfushije umwana umwe babiri mpfushije wa gatatu ejo bundi mwana bibonye napfushije uwa kane arapfa ndashyinga muri kovide napfushije umwana wanjye wari umaze imyaka ibiri ku isi bakozi b'imana muratekereza ko tuzakorera imana muri muri uvuga ku kantu wari uvuze aha muratekereza ko tuzakorera imana muri ambiyazi ntabwo bishoboka mbonye ko imibabaro y'iki gihe idakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzahishurirwa kandi umubabaro ni uruganda ntihangane napfushije umwana wanjye mupfushe ari ku wa mu itorero rya bibare muri ea mu giterane cy'iminsi irindwi cyari gihari apfa ari ku kane tumushyingura ku wa gatanu kuwa gatandatu abantu muri hano mwaririmbye muri korariya vomiriya muri kaminuza y'u rwanda i butare mu nyibuke naje kubabwiriza kuwa gatandatu narayimpfushije umwana abantu barambwira ngo nihaha mukana ageze ngo ntayurugo ndababwira agakunze agakunzababiri karabateranya nimba koko muvuga ko tuba twahaye imana ibyacu ubwo niba imufite ndarwananiye ngiye kuyikorera ngeze ya banyeshuri barihanaga ndavuga ngo mu rupfu rwange rw'umwana umwe imana ikuyemo magana abiri na mirongo ine imana sirahomba imana irahombase ntimubabazwe rero batumije n'ibyo muhura nabyo ngo mwumve muranamutse aha murima w'imana uravuna bana bato waramya hano ugahimbaza wataho ukaburara birashoboka cyane birashoboka wabyina ukabyina ukabyina mu gitondo bakakubenga kandi baragukundiye kubyina ntibibaza se n'imana nkorera ariko ijya yemera ko byose bitubaho narenjyanye ijambo muri uyu mugoroba ribabwira ngo ni mu tuzatsinda amen amen umuntu utihanganye ese biba uko uko tungana gutya ntihaburamo umuntu ukora muri minisante muribuka ibintu bamaze iminsi basohoye ngo abanyarwanda barenze miliyoni zingahe bafite ikibazo cyo mu mutwe mwarabibonye ko arabisi yabisohoye noneho ngaho abana b'urubyiruko nabo barenze miliyoni bafite ikibazo cy'agahinda gakabije ubu uyu mwana afite agahinda gakabije ate akirya iwabo bakimukodesheje ni iki ni impamvu z'uruhererekane rw'imyuka ishaka kutwica tukiri batoya noneho ngo tube ibyihebe by'ibyigenge dusigare twarabaye ibyihebe bitagira imana ariko iyo twihanganye tugera ku mugambi w'imana imana ikazabisohoza ndabasaba bifuriza kwihangana mukomere mu bibagerageza komerera mu bakuvuga komerera yereka umuntu ukuvuga burya n'abafite abandi bamuvuga ibyo nabyo ntacyo bitwaye komerera mu bukene ufite komerera mu bushumeri bwawe komera imana ni ibishima imana izazayiye guceceka imbaraga zayo zizayiherekeza kandi igitinyiro cyayo kizayikurikira ndashaka gusoza mpesh umugisha umuntu wese wumva yarabuze kwihangana akavuga ati nange icyamu mukansengera mutima wanjye ukakira kwihangana niwe nshaka guhesha umugisha muri uyu mugoroba akarambura ikiganza cy'aho yicaye nkamusengera amusengera kuko ntashye ntaguheje uyu mugisha n'ingeri byazagiraho ingaruka nirirwa ngo ariko ni usengera nawe ukakira kwihangana uramfasha tuzajya dusengera n'abandi n'abandi batabonetse aha ngaha ninde muntu wumva twamusengera ko imana ikamushoboza kwihangana ninde muntu wumva ibigeragezo bimugoye bimumereye nabi kwihangana ari ntabwo kavuga ati ndabona iminsi nyinshi e tu ngo arambure ikiganza tumufashe imana ibahe umugisha imana ibahe umugisha ku ihanga ndaza kuvugana n'abayobozi banyu bazashake akanya nze ndi busome ijambo ry'imana gusa ubundi mbaho ubuhamya gusa ubundi mwumve ukuntu yese agira neza mbubaheri bwo bwonyine uyu munsi wa none ndaho narihanganye ndaho benshi muri mwe tujya dukubitana duhurira aha ahantu hakaze uba umpagurikije umuntu umwe ngo amubaze ngo duhurire he yavuga ati burya se uri na pasiteri kubera iki kwihangana kwajyanya mu bundi buryo ihangane indwara yawe ihangana iyo utihanganyura araguza kandi ukasanga wuzuye abadayi mu wo kuzura ubwiza bw'imana kwihangana bacumba abangire imana y'amasezerano aleluya imana igenderera abantu mu bya nijoro cyangwa ku manywa y'ihangu turi hano mu itoro rya karuvati turi imbere y'imana tugize umugisha w'umugoroba mwiza w'umugisha haliluja duhawe umugisha n'imana gukingurirwa amarembo mu rusengero rw'imana rwera duhawe umugisha ukomeye n'iyera imana ihimbazwe turi muri uru rusengero turi muri aya masaha y'umugoroba turi imbere y'ishobora byose ivuga bikaba yategeka bigakomera imana irwanirira bizera imana irwanirira bera ihaguruka abanzi bayo bagatatana niyo twizera niyo turwanirira icyubahiro cyayo niyo duhamagara mu mubabaro wacu

babibyiniraho bakabisengeraho bakabigenderaho ariko iyi mitima yabo yongeye gukomereka no mu nzu y'imana abo batahasubira no mu basengabunga batahasubira kubera kubura kwihangana ariko uyu mugoroba nzamujijwe iry'ibyiringiro nzamujijwe ryo kwizera ndasenze umugabo mugenzi wanjye umushoboze kwihangana umubyeyi w'umugore umushoboze kwihangana abasore n'abakobwa ubashoboze kwihangana mu bushumeri mu bukene mu nzara mu kwangwa ahantu umuntu wese afitiye imbaraga nke mu byamubabaje umushoboje kwihangana natwe abakozi bawe umurimo w'imana ura rushya umurimo w'imana uragora imana idushoboze kwihangana kugira ngo tutagwa mu moshya iminsi ni mibi imana idushoboze tutagwa mu moshya igihe n'ikibi imana hareruruya imana idushoboze imana idushoboze urakoze